imigati y'amoko yose nzi kuyiteka. Za chap, za byose n'ibuhinde nzi kubiteka. Guteka ni ibintu nzi byambeshaho mfite nk'ibikoresho. N'abasina bigiye kuri njye. Sini ya mumbwa yigiraga kuri njye. Yazaga umwana akareba icyo ndakora naravuye mu Buganda, ibyo ndakora ngakora utuntu. Abyiga bimutwara mu mutwe, abe ibyo turafata. Ubuse Sina arakuzi? Aransi cyane. Yagiye antumaho ariko nkabura amasomo. Ati nibura waza ukajya umwigisha, mfite amashuri y'abana n'igihugu. Aransi. Nitwaga kwandisi ni waransi. Kongera tubaha ikaze nshuti bakunze Umuhavu TV online. Nizere ko mumeze neza cyane mwese muherereye hirya no hino mu mpanyenye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Aha turi ni mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Karenge, akagari ka Bicaca, mudugudu wa Bicaca Center niho turi. Twagiye gusura umusaza afite imyaka rwose araza kutubwira, ariko amakuru dufite nuko yaba yaravutse 1911. Rero niwe twagiye gusura, ubu ngubu turi iwe mu rugo. Ndagira ngo tuze kuganira hanyuma atubwire amavu n'amavuko, uko yabayeho, ingoma yariye, zo byose agiye kutuganira, agiye kuduha ikiganiro. Mwebwe gusa icyo musabwa ni ukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo mubashe kubona amakuru yose tubagezaho aciye kuri YouTube channel yacu, ndetse ugasura numuhavu.com ukabona amakuru menshi kandi atandukanye meza kandi agufasha gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Mugira ibihe byiza cyane rero, ubu turi mu karere ka Rwamagana, mukomeze mugubwe neza. Tugiye kuganira n'umusaza agiye kutubwira amavu n'amavuko ye, uko yabayeho, uko mbese uko ingoma zagiye zikurikirana, ibintu byose uko byagiye bigenda. Murakoze cyane. Warashaka abaganga bakomeye ariko njyewe ndigenze. Ntacyo wambeshye nuko dukurikiza amategeko gusa ya Leta. Naho ubundi njyewe nyomba nk'umusore mba narashatse n'akazi, kuko no mu Buganda hose nagendaga nawe ubwo ngongeza aho ngaho kwa ndamubaga, maze kumubaga ndapfuka ndongera ndateranya sinze kuri mbaranga nimujyana aho yaturutse mu bita ari imizi. Noneho dogiteri ngo aze kuza arambaza ati wa muntu aracyahumeka ntirakadani yakize ati byagenze bite? Ninamubaze mbona umusatsi urahagurutse urebye mu ijuru ashaka kunkubita bibuze agaciro. Ageze azunguza umutwe yikubita hasi ararira ati muntu yagiye kwica umuntu nzabivuga. Aragenda ati genda mbabwire bamugarure hano. Baramugarura hano bamugeze mu iwacu ni shambure dukoreramo nje nawe ngo arasetura asanga n'imbere hose na afunga arongera arafunga ahita ama diplome njya banyereza ndimo niho yanyandikiye diplome niwo wampaye diplome y'ubuganga. Yakwanzanye amazi kwa Mariya n'amajerekani njya kuvura rw'inkwavu naho ndwara n'umuzungusha imiti ngeze I Buganda nanone biva kwa kundi. Ubwo hari nko muri ryari mze mbese senka nifuko nayo ibaye mu ndi mu Buganda ike imbere muri karantu nko muri 1906 hari ndetse muri karantu yakamuzanye amazi burije
Bose nkanye. Ubumva gahunda ari amafaranga ushaka kugira. Uzakaza. Baratwakira noneho tugiye gukora igizami abana bo mu Buganda babantu wa mbere nanirwa n'Icyongereza Icyongereza ntacyo kimwe bati ntacyo byo bahita abantu bampa baguha ikizami byose nkabikora basanga ndi muganga kuko ubwo nta kandi kumpa diplome ntibarongera banyandikira diplome batijya kuvura ahantu bita mugima ubwo nta baganga bahari bayamagara ndongera ngaruka mugima hogota mugima hogota niho nakoraga akazi k'ubuye kabahinde ndongera kuba muganga wawe wumva imana ni imana itanga uko ushaka rwose ahora yaba umusore yaba mvuga mpageze Ngasanga bakenyera nka kinyarwanda cyane icyo gituma nyine kubaho bati noneho nta kintu umukobwa baza kumenya ko tubana ati sinaho kumenya twendera umukobwa tugendeye bati turamugu harama barantekesha ntiwaba aho ngaho ariko iwabo babanje kunyungukamo gihinde nasumbaga mu bukeya cya kiboyi n'abanye nabo yumvaga mu gihinde gikeya noneho bamuntu w'umukobwa warantekeye wite kagame yaje gufata u rwanda iyo nshaka guhunga kimwe n'abagiye sinahunze kandi nagize n'amahirwe ntabandeka ariko nshaka guhunga mba narakomanze nari nzi ku iparashiti nagomba kukigenda bari kunyohereza nkabarikahondi bakaza n'ahantu bari ku mugozi birigendera nawe kwirirwa nibuka ngo ntajya muri isirayeli reka ubwo twarabanye gucyongeza aho gutora bati haza itora ryagerwa rikabibanza referendum
turarya referendum byaje mvuye mu Buhinde twaragarutse mu Rwanda. Noneho nsa maze niba n'abana yabyaye hari chairman w'abanyarwanda n'abarundi babadahemuka muri Uganda. Ndi chairman abanyarwanda n'abarundi ndi chairman noneho nigiye gutora sinavaho ntatora umwana. Noneho kubera ko twaganaga na ba Rudahigwa nyine bari barangiriye neza nta mushyitsi wongeza angirira nabi nta nari bo ngiye gutora imbaga gikeye kigeye ngiyemo politiki yo gutora ndashyiramo abanyarwanda turazamuka tuje gutora kigeye tujya dusanga baratwitse abantu baburira agaciro noneho turabiba biradushobeye wenda tutaragera ku matora navuyeyo mfite toni y'abasirikare b'i Buganda nje nyambaye bati wowe nageze nka hano mu gitondo baratora nko mu gitondo ngera hano kwa papa n'umugoroba nageze n'umugoroba bati turazinduka tujya gutora mbese njyewe ndatora bigenze patatuni yanjye ndambara ngo ngere ku bayobozi baho bati bati wowe bati ni uguhagararira mbamagarariye itora ndi umusirikare wo hanze ati bazanye n'abandi sirikare bo hanze wawe ubwo ibyo gutora kigeli birapfuba bahumirizamo batorwa gerwari kayibanda ubwo batoye gerwari kayibanda birangira kutekana gutyo ariko z'amakuru yose ajya mu nabo mbaho na papa saza ndamuhambara isigaraho gutyo uyu mukecuru ureba ndamufasha ari akana gatoya cyane yarutuza ariyo ufite nayo cumi n'itatu ariko ukora amakuru yawe njyewe utayazanye abandi bashaje basanze ndagira tutarava mu Buhinde ntabanhari yo mwana w'umukobwa bari bamwise ninintanwanuranaaabiriubu se igihindura kuburyo nk'umuntu uri hano wamusuhuza udukurikiye muri kano kanya ukamusuhuza ntabwo bakiriho mwese ko ntabivuga ururimi ntabwo nigeze n'abandika ko mbaho narindimo mvuga ururimi rw'igihinde hari amagambo ucibukamo amagambo se ni amafaranga ndabikeneye kandi birakenewe harimo ngwino tuvugane waramutseho cemcuwaye nsikosuhuza nzi kuramukaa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 
mani tatu. Kari mani tatu njoa chene. Mani njoa chene. Ni chigandu bura chizi? O muri sebe. Chigandu chengizi mwuzi. Ni chongereza ni jifransa. Ni chongereza. Chongereza nda jira jiza mwuzi. Jifransa. Jifransa chatu wazi ya mprimeri sebe. Mwuzi mchachama inakazi yirutungu. Aha hanyuma rero tugaruke uraje muje gutora uhagarariye itora
umwami kigeri ntabwo atowe ntabwo atowe yapfuye uwo waruje gutora bigenda bite narije gutora ubwo nahise nkwamira aho ngaho nsubira kwa papa nti azapfe muhanda nicara kwa papa nimeraho nta kugusubira ubugande ubugande naho nari nahataye abana babiri b'abahungu yitwaga Stefano ndi umugabo nditwaga Karoli Bwirukiro narababatirije muri Uganda umupadi wababatirije yitwaga Faza ndihorana ndihorana Faza ndihorana niwe wabatije abo bana babiri bo mu Uganda b'abahungu bo niba bakiriho n'abasize kwa bakuru banjye nabo barapfuye bari bari mu Uganda mu Uganda bwo nabubaye mu cyane mu Uganda ntaruzi muri zero nk'ikinyarwanda uruzi nk'ikinyarwanda nduzi nk'ikinyarwanda rwose yeshi nabwo ngendamo gake ariko hari impano umunsi bandi kuvuze ngo bakumva bakangura nani uvuye kubona ibyo ngiye nakire nani uzinge akire nagiye mu mahugurwa kandi Abanyarwanda ba kera barabanaga cyane abantu babaturanye n'ubu imvura irimo ariko ahandi baragiraga nk'umuryango abantu b'umuryango b'ikiryango cyangwa amajerekani ari mu busa ugenda usukamo amazi barabanaga cyane icyo gihe bagashaka ibiti umuntu akitwaza ibiti agafata umuhoro akitwaza ibiti akaza kubakira kanaka udafite aho aba nk'uko murimo yukagame ndumva we arimo kubigenza arimo kutwubakira nandi rero umuryango warateranaga nk'abantu baturanye nk'umudugudu mbese umudugudu ukafata ibiti ugafata imihoro ukaza kubakira abantu abagore babo bagateka bakaza kubagemurira ibiryo aho barimo kubakira abantu niho batoranyirizaga n'umugore uzi guteka neza hakabaho abasaza nkanjye bampaga agatebe k'ikinyarwanda bakampa n'igiti cyo gusongoreraho ibiti byo gushinga bagashinga bagahita bakubaka inzu bakagira bagera igihe cyo kurya bakajya baratoranya uturyo twiza tw'abasaza abagore bazi kunumba neza bajya bagatoranya abandi n'ibijumba n'ibishyimbo bagaha abo basore niko twabayeho ariko hari umuco mbere twari dufite umuco rwose twari dufite umuco bagasongora ibiti bakubakira abantu umuntu bakamwubakira abasakazi bagasakara bagashyiraho akantu k'agasongero hejuru bagashyiraho akintu bite urukangaga ruboha ibirago baratemaga bagasakara noneho bakavuna ibyo bita kuvuna inzovu bakeho kwa gasengero bakavuna inzovu inziga igataho bakinjira ntarare hari twari dufite hari umuco cyane abantu barabanaga cyane none muzee ubu ngubu ni ibiki uzi gukora mu buzima busanzwe ukora byanagutunze bikakubeshaho ibintu uzi gukora mu buzima busanzwe byagutunze bikanakubeshaho ni nk'ibiki
nzigukora ibyo wigiye mu bazungu mu bapadiri bapadiri mu Buhinde nziguteka guteka ibyari byose nziguteka yaba umuzungu mu Faransa yaba mu Holandi yaba iki kuko abapadiri bazaga ari ubwoko bwinshi tukanyura imigati y'amoko yose nzi kuyiteka za byose ni Buhinde nzi kubiteka guteka ni ibintu nzi byambeshaho mfite nk'ibikoresho n'abasina bigiye kuri njye Sina ni yamwumva yigiraga kuri njye yazaga ari umwana akareba icyo ndakora naravuye mu Buganda ibyo ndakora ngakora utuntu arabyiga bimutwara mu mutwe abe ibyo ashobora gufata ubuse Sina arakuzi aransi cyane nuwa yagiye antumaho ariko nkabura amaso ati nibura waza ukajya umwigisha mfite amashuri y'abana n'igihugu aransi yitwaga kwandisa imibare